Imihigo inzira imahirwe imihigo twahisemo ngo tugere ku iterambere ryihuse. Uyu munsi ya 2019-2020 turayishije kandi nta gusubira inyuma kuko intore zirusha intambwe yadutoje gukorera ku ntego. Uyu mwaka mu mihigo 110 twahize imihigo igamije guhindura imibereho myiza niyo twashyize imbere ngo buri imahirwe imihigo yinjire n'abandi mu iterambere ntawe usigaye inyuma. Intero ni imwe nyuma yo kwesa imihigo ku mahirwe imihigo kubwo intore zirusha intambwe tubaye urugero rw'ibishoboka mu rugamba rw'iterambere. Go, maze ubuhinzi bw'ibishyimbo, ibirayi, imyumbati, ibigori n'ingano birahingwa ku materasi no mu bishanga, abaturage bihaza mu biribwa ndetse basagurira amasoko. Ibi bintu byo guhuza ubutaka kwabonye ari ibintu byiza cyane. Wasangaga umuntu ahinga umutujumba, undi udutogi, undi uduteke, ugasanga buri wese nta kintu bimumariye. Ariko ikigori ubu turahinga ibigori, ugasanga umuturage ateye imbere, ateye imbere, ibigori akajyana muri koperative ikabibika, noneho igihe kikazagera n'amafaranga akayabona. Mu buzima bwanjye mu gihe nkiriho kandi ngihumeka, nasanze ingano zifite umwanya wa mbere. Bituma rero mbega urabona hano hose ureba nta kindi kintu kirimo, hose urabona ko ari ingano. Iyo bazi iyo tuza gusanga atari igikorwa cyiza ntabwo tuba tuzihinga. Dufite n'uruganda hano mu Gasarenda ruvamo izino ngano. Mu kongera uwo musaruro ngo usagurirwe amasoko, twahize gukoresha ifumbire mvaruganda, imbuto y'indobanure. Ibyatumye ibigori muri iyi mihigo tweza toni zisaga 3.14 kuri hegitari, ku birayi umusaruro ugera kuri toni zisaga 25. Igiti kimwe mubonye ko hiviraho ibiro bitatu, ibiro bine, umuntu akihaza mu biribwa, tugasagurira n'amasoko. Ubu ngeze kuri toni 35 kuri hegitari. Nakoresheje gufumbira ku buryo bwiza, ngakoresha aya mafumbire uko bayadushishikarije ayagezweho. Hahandi mwabonye biriya birayi byakuze bigezweho, nakoresheje wina, noneho nuhiriza iyo bita initarabor. Mwabonye uko bagendaga n'abaturanyi bacu barabyibushye, twiteza imbere, tugasagurira n'amasoko, tukabona amafaranga. Mwabonye ko naguzemo moto kubera icyo gikorwa cyo guhuza ubutaka no kuhinga kijyambere. Nabonye ko niguriye moto igishobora kuntembereza mu mirima yanjye nkajya kuyisura. Mwahabonye, icyo ni ikintu cyiza nishimiye cy'iterambere. N'amateka agaragaza ko Nyamagabe ari hamwe mu hari amaterasi ndinganire menshi kandi yera neza, niyo yatumye tuguma muri uyu murongo wo kuyakora. Maze uyu mwaka hegitari 138 zitamezwa amaterasi y'indinganire, naho hegitari 80 zishyirwaho amaterasi yikora. Uwo musaruro wavuyemo ni urugero rw'ibishoboka mu rugamba rw'iterambere. Kuvomera byarakomeje ngo duhinge muri sizo zose, maze mu kuzamura ubwiza bw'uwo musaruro wacu hubaka ubwanikiro 14 kuri bya bishanga byatunganyijwe mu karere ka Nyamagabe. Ikiza rero nabonye ubwanikiro byuma neza bikaba byiza, nta mungu, nta mwanda, nta vumbi. Ikiri cya kabiri cy'ubwanikiro bwiza bwabyo, iyo baje kubitwara twabihashyize tutabihunguye, babarira buri muntu icyo yasaruye bakamupimira ku munzani agafaranga tayari, agafaranga kabonekera icyarimwe. Wishyuye mutuye akishyura mituweli, wishyuye umunyeshuri akamwishyurira, uwubaka inzu ye akayubaka, uwufutse ushaka umwenda nk'uyu nambaye cyangwa nk'uwo wambaye akawugura, uwofetiteri ya mugenzi we yariye ry'umwenda akamwishyura. Icyayi cya Nyamagabe kimaze guhogoza amahanga kuko uyu munsi uburyohe bwacyo buriranga. Ibi byatumye duhiga kongera umusaruro ujya ku isoko kugera kuri toni 3,700 kandi bigerwaho, ndetse na kawa yera mu misozi ya Nyamagabe itunganyizwa mu nganda ngo uburyohe bwayo bwiyongere. Ubworozi butezwa imbere muri iyi mihigo, inka zikingirwa indwara, izindi ziterwa intanga, ndetse zavutse ku ntanga zatewe zirabarurwa. Mu guteza imbere ubworozi, uyu mwaka w'imihigo w'amakoperative yorojwe nko ku 9,000
za kijyambere andi yoroza ingurube zisaga 330 baduhaye ingurube 11 baduhamo amanyagazi 10 yose ahaka meza afite umubiri mwiza afite n'amezi baduha n'imfizi izajya yimya izo ngurube mu gihe zizaba zararangije kubwagura ziri ingurube n'itungo ryororoka vuba ribwagura kandi abana benshi ubwo rero igihe rizaba ryabwaguye tuzagurisha tubona amafaranga dushyire mu ngo zacu twiteze imbere turi he minerivari z'abana bacu dutange mitiweli ku gihe tuzamure n'ubuhinzi mbere na mbere twarishimye cyane dushimira n'umubyeyi wacu nyakubaha Paul Kagame uburyo ahora ashaka ko abanyarwanda muri rusange bazamuka bakavaho bari bakigera mu mireho myiza imirimo mishya y'umwaka irahangwa binyuze muri ibikorwa binini byakozwe akarusho urubyiruko rw'izi myuga ruhabwa ibikoresho kandi gahunda y'ejo heza itubera akabando k'iminsi twabitse kuri rya soko rigendanye n'igihe umusibo nejeje ubundi tukaritaha imarirwa mihigo zishimiye cyane ku isoko rya Nyamagabe ryuzuye ubuhamya bwabo bwemeza neza uko bari nyotewe imvura iguye turanyagirwa abakiriya ntibashobora kutugeraho bitewe n'ikibazo cy'imvura namwe muri kuri bona isoko rimeze n'ahantu mbese hameze nabi ariko kubyiringiro nyine dufite cyuko tugiye kujya mu isoko rya kijyambere isoko rigezweho turizera yuko rwose tuzahabonera amafaranga kubera ko nta uzongera kongera kunyagirwa abakiriya bajyaga batinya kuza kubera imvura bazaza mbese turishimye cyane akimara kubivuga kuko murabizi ko imvugo ariyo ngira yuko isoko rigiye guhita ryubakwa rigeze ryubakwa rero ubu tugiye kuritaha ibikorwa remezo birabungwabungwa umuhanda wa Kaduha Mushubura sanwa maze iteme rya Rwondo rirubakwa ubuhahirane buri makazwa jyewe iki kiraro aho nagenze muri kuva njya za Kigali ariko muri Nyamagabe iki kiraro mbona kitari cya mbere cyaba cya kabiri kuko mbere abantu bagwagamo abantu mbere ikiraro uruzi rwakuzura bakarara hakurya nanjye naharaye inshuro nyinshi ariko ubu ngubu cyabaye tayari nta ruzi ruzongera kurira ngo rurenga hariya hejuru abo byaguranaga kwambuka imigezi amatema arindwi yo mu kirere aza ari igisubizo kirambye ngo abaturage bahahirane hatabaye imbogamizi y'imigezi haza aho duteme uduteme hari igihe umuntu yahubukagamo mwogo yanuzuye ugasanga umuntu ahise yituramo hano hagiye abantu benshi cyane perezida wa repubulika aradukoreye rwose yaduhaye n'ikiraro cyiza ubuturambuka abana ntitwishisha ngo barajya ku ishuri ngo baragwa mu mazi ubu abana barambukaga neza ubu nta kibazo kandi ubu turajya no ku isatere turagenda tugahaha ntago twikanga ngo se ngo turataha he ngo turanyura he waregingiragamo wagingiramo uruzi rukabura rurakuniza ukabura uko wigobotora bakaza gutora kwa nyirankere hefari ariko ubu ngubu uragenda umudedere iri teme ridufite akamaro cyane ni ryiza ryaturinze gukandagira mu mazi ryaturinze do urabona twakataka gutya tukajya gukata hariya Nyarusiza tugaterera tukajya hariya ariko ubu ngubu turagenda ku mudendezo muzima rwose amashyamba ya Nyamagabe akomeza kongerwa ashaje arasazurwa ngo Nyamagabe ikomeze kuba ku isonga nk'ikigega cy'u Rwanda mu bikorwa bikomoka ku mashyamba ndetse haterwa n'imbuto ziribwa zisaga 12,395 mu mibereho myiza ubuzima bwashyizwe imbere maze indwara zandura zirapimwa zirimo na hepatite C abana bari mu mirire mibi bayivanwamo ku bwa gahunda ziza zinyuranye zashyizweho mu mihigo y'uyu mwaka zirimo no gutera ibiti bitatu by'imbuto ubwisungane mu kwivuza uratangwa kugira ngo ubuzima bukomeze kwimakazwa butanga ku kigero cya 89%. Twerekebwe rero tujya mu tumina tukiteza inkunga ukoreye 500 ukoreye 200 akikusanya 1,000 buri wanyuma noneho tukayegeranya tukavuga ati umunsi turi buyateranyiriza umuntu ajyane mituweli n'ejo bundi tukongera tukayateranyiriza undi muntu agatanga mituweli kubyara kwa muganga no kuboneza urubyaro ibi byo bimaze kuba umuco mu mparirwa mihigo muri imigo y'umwaka nabyo byakomeje kwimakazwa yiza yo kuboneza urubyaro ntusaza cyane abana iyo ufite abana benshi kugenda hekana nta kibasha kubakorera ugasanga inzara irakwishe n'abana irakwishe barwaye bwaki none rero iyo uboneje urubyaro abana usanga bameze neza ukagira n'imbaraga zo kubahahira zo kubakorera ibikorwa remezo bifasha mu kubungabunga ubuzima byitabwaho hubakwa poste de sante enye ziruzura ziranatahwa ibitaro bya Kaduha bikomeza gusanwa aho ubu icyumba cy'ababyeyi cyasanwe
laboratoire nayo iratunganywa ubu byose bimeze neza ni ikintu twishimiye cyane nk'abaturage b'umurenge wa Kaduha kuko wasangaga ababyeyi bacu babyarira ahantu atameze neza rimwe n'ingo bagashaka kwigira za kigeme ariko ndahamya yuko aho inkuru imaze kumenyekana yuko ibitaro byacu byavuguruwe abaturage bose barifuza kuza kwivuza ku bitaro byacu kandi ugasanga kuko n'ahantu bishimiye bahesheje ishema aba navuga yuko bizatuma uretse n'ikibazo cy'imitangire ya serivisi nziza kigiye gukemuka ariko noneho bizatuma n'abaturage bakomeza kugira icyizere ibitaro byacu bya Kaduha uburezi bwari makazi mu karere ka Nyamagabe hakiko gahunda zifasha abanyeshuri kuba kwisonga mu mitsindire hubakwa ibyumba by'amashuri bishya ibishaje birasanwa ndetse hubakwa n'ubwiherero bigabanya ubucucike yenda duhere nk'urugero nk'muri iki kigo cyacu twari dufite ubucucike buri kuri 90 ariko nyuma y'izi nyubako mwabonye zubatswe tuzagabanya ubucucike kugeza byibuze kuri 65 mu ishuri mu mibereho myiza kandi VUP yakomeje kuba inkingi ya mwamba mu kwimakaza imibereho myiza bamwe bahabwa akazi abandi inkunga y'ingoboka ndetse kugira ngo bafashe kwiteza imbere bagahemberwa kugihe amafaranga yangezeho rwose yangezeho ntabwo mba nkiriho mbega nubwo ndi umukecuru ubu maze kumva afite agateye reba nk'ubu sinavaga hariya ngo nigeza inkunga y'ingoboka rwose yaramfashije cyane hagura n'agatungo habona n'agafaranga hagura akarima nkareba ubashije nkuriya aka kampingira ubu nkabona ibishyimbo nkabona ibijumba nkabona imyumbati niyo nasaza ubu numva nasaza neza nta bibazo mbona mfite ariko mbere nari mbifite mu gufasha abatishoboye gutura heza hubakirwa imiryango yarokotse jenoside 27 inzu zo kubatuza heza habereye umunyarwanda ngo batandukane burundu no gucumbika kandi babeho neza nk'abandi banyarwanda imiryango isembera irubakirwa abatuye mu mazu mabi nabo barasarirwa ibikoni n'imisarani duhiga kubyubaka ngo dukomeze kwimarirwa mihigo koko ibyo byose byagezweho mu rwego rwo gufasha abantu gutura heza kandi habereye abanyarwanda ubuzima bwari bugoye cyane n'utwo nakagombye kurya nkadukoresha mu buryo bwo kwishyura inzu uyu munsi ubuzima bwaroroshye kubera yuko nabonyeho kuba kandi mpabona mu buryo leta ifashije nta kindi kintu gitanzwe ku buryo amafaranga nabonaga wenda nkayakodeshaho nyakoresha ikindi kintu nkajyana mu kimina nkajyana mu itsinda kugira ngo nanjye ejo hazaza mbashe kwiteza imbere bamubwire nta kuntu nari mbayeho pe aho nararaga bwacyaga banyibuka naho ndabibuka cyabanyirukana ariko umubyeyi ntako atankore umubyeyi ubu ntako bimeze n'ubu tubu tuzongera tumuha amashyi ijana ku ijana imiryango 142 ihabwa ubufasha bukomatanyije ngo izamuke mu cyiciro cya mbere itere intambwe igana heza aya imiryango yose yagiye ihabwa ifumbire amatungo magufi inyongera musaruro amashanyarazi n'amazi n'ibindi bibafasha kuzamuka ngo biteze imbere abatishoboye kandi banahaye inka muri gahunda yagira inka munyarwanda kugira ngo babone ifumbire banahinge beza uyu mwaka w'imihigo gahunda yagira inka munyarwanda yakomeje kwimakazwa ndetse igera ku miryango 262 muri uyu mwaka gusa w'imihigo Nyamagabe twabaye ubukombe mu mashanyarazi dore ko akomoka iwacu twahize kuba abambere mu kuyafata ngo atugirire akamaro mbere y'uko abandi bose bageraho maze uyu mwaka w'imihigo imiryango 2472 ihabwa amashanyarazi ikomeza gucana amashanyarazi ni iterambere ubu si ngicaginga mbunitse numva radiyo kubera amashanyarazi umujoro wabonetse mbega muri make amashanyarazi aho yageze ni iterambere imiyoboro migari y'amazi irubakwa ngo abaturage bagerweho n'amazi meza imiryango ihabwa amazi meza maze bakomeza kubaho neza nk'uko byahizwe mu gutuza neza imparirwa mihigo ikaduha hubakwa IDP modo abaho badatinya kuvuga ko yageze intagerera ngo amwitera mbere ngewe ubabwira gutya nigeze kuba umwarimu kazi muri gahunda ya leta ya kera hariho ibitabo byigisha mu wa 7 no mu wa 8 byavuga ngo abantu bazatura mu midugudu igihe kikazashira banasimburanwa abantu ko bazatura mu midugudu ntibyajyaga mu bikorwa ariko uno munota biratangaje n'igihe gito imyaka 20 bari batse imidugudu n'ubundi hano yari hari yafarije ariko noneho etaje izaturwamo n'umuturage wa muturage banabibwiraga ngo habe inzu zigerekeranye ntamenye ibyo ari byo urabona ko ari ibintu bitangaje cyane sinzi ko abantu bazabona kwisobanura kuriho ubundi inzu ya etaje n'abakire urabona abo twita abakire bari batarazubaka ariko noneho wa muntu wo hasi genda abona ari Imana ikora umuryango wiga kuba uwa mbere mu kwimakaza umuco nyarwanda maze umugoroba w'ababyeyi urakorwa kandi uragenzurwa
abana barerwa mu muryango. Imiyoborere myiza yari makajwe, imanza zaciwe zirarangizwa. Ufasha amategeko buratangwa, ndu munyarwanda irimakazwa. Itoro ryo ku mudugudu riburubuga rwo kwishakamo ibisubizo ku baturage. Imisoro isaga miliyari 1,300,000,000 irinjizwa mu karere ka Nyamagabe mu iterambere rikomeze ryihute. Abafatanya bikorwa b'akarere ka Nyamagabe turabashimira cyane ubufatanye twagaragaje batugaragarije muri mwaka w'imihigo dushoje, cyane cyane ko nabo twagiranye imihigo nk'akarere kandi twagiye dukurikirana uburyo bagenda bayishyira mu bikorwa, tukaba rero duhamya kudashidikanya ku byo twabashije kugeraho, nabo bagizemo uruhare rukomeye kandi twifuza ko urwo ruhare rwakomeza tubamye gukorana neza. Ibigezweho muri uyu mwaka w'imihigo wa 2019-2020 ni urugero rw'ibishoboka mu rugamba rw'iterambere nk'uko ikivugo cy'imparirwamihigo kibivuga. Imparirwamihigo za Nyamagabe, dukorane umurava, dutere imbere.